bakunzi b'impinga TV nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane aho muri mu bice bitandukanye kandi turizera ko mukomeje kugenda mukurikira ibiganiro byacu turayibona dushimira cyane abakomeje gushyira ama comment abasharinga tukabona ababikoze ama likes ni byiza cyane turabashimiye cyane turi kumwe na Sugira Steven amakuru Sugira Steven ndaho ndashimye mana ubushize ari indirimbo waririmbye indirimbo nziza cyane wakongera ukayitwibutsa yego album nago nayirimbye ahubwo ndayikunda yego washyizeho iherezo ku mazina mabi twitwaga uduhirindirisha none ubu turabana be ishimwe ngendana cyuzuye umutima nzahora nshima Yesu uwo nkuyeho imitwaro iyo ndirimo mu byukuri ni nk'iki cyane kigufata ukavuga uti nibyo mvuze uvuze ibi kuririmba yes hanyuma reka turebe hari ibyanze bikunze uretse kubukurikirana amatsinda hari n'abaririmbyi ukurikirana mu Rwanda ndabaye baririmbyi ukuri indirimbo zabo tujye mu byiciro byabo byaba byinshi kuko umuntu akunda ibintu bitewe n'ibyo ari byo ariko wabwo wambaza ibimfasha nago tugenda kuko turahagaze ahubwo nkunda bonye sinzi niba nzi cyangwa atanzi ariko nge namukunda kuko ariko kuki buri gihe mu bisubizo bya ugobeka amakanga no kubera ibitekerezo ugira byinshi twigendere kwa mbonye mbonye rero mukundira ko yandika neza atanga message ari indirimbo ye ukunda kurusha izindi igufasha kurusha izindi kuko numvise gukunda gufashwa ari ibintu ngo iyo ari ijambo ritubitandukanye igufasha mbonye rero afite indirimbo nziza nkunda njyewe urayivuga ntangira gufasha ubwo ni bibiri muri kimwe twagiye ntabwo nzi kuririmba njyewe oya nta kibazo rwose nigeze njyana muri studio kera umuntu arambwira ati ibintu byo kuririmba byihorere ariko ngira ngo ibyo iyo mvuze niyo naba ndirimba n'aba bantu barabyumva afite indirimbo nziza mbonye yego avuga ngo ari ku ibihe nibikakumare imbaraga z'umutima ibihe nibikakumare imbaraga z'umutima indirimbo mbonye arayigira niya mbonye ubundi ubwayo arayigira mwazabaza ifite iyo melodi ntabwo ndi kuririmba melodi njye ntabwo ncuranga ndi kuririmba nk'umuntu musanze muri karitsiye niwe muhanzi wundi ukunda uretse umuntu ku giti cye cyangwa korari umuntu ku giti cye Serge afite indirimbo nziza yihe nayo waririmbaho nayo ibimbamo biramvura gatembera umutima ubwo n'ubuntu nagiriwe nawe ibimbamo biramvura reka noneho reka dufate wenda tugaruke ko kuri mbonye muhuye wamubwira iki namubwira ibyo naba mfite kumubwira tubonanye ibi nakora si ibyo nkora gusa twavugana duhuye wenda tubwire nk'ibintu nka bibiri kuri mbonye se ku mutima wawe wamubwira ku mutima wanjye cyambere namubwira ko azi nyine atwandikira neza cya kabiri nkamubwira ko nyine akomba kongeramo imbaraga wenda iyo ubonye wenda uretse ku bwanditsi wenda ku byanjye bikunze nacyo kimuha umwihariko bituma ari we muhanzi ugufasha kurusha abandi ubona ari uwuhe wundi mwihariko Israel Mbonye afite ku bandi bahanzi bamubanjirije cyangwa se n'abandi bari kuri uyu munsi njyewe ubundi industry yo ya muziki mu Rwanda uyumazemo n'igihe nta nubwo ari igitekerezo cyanjye ahubwo namusaba gukomeza nicyo namubwira nicyo cya mbere kugira ngo ibintu akora nubwo ari byiza abantu babikunda ntabwo ari uwa mbere ukunzwe mu Rwanda hari abandi ntabwo nshaka kuvuga abantu kuko ntabwo bantumye ntabwo ndi mu kazi kabo ariko namwubahira ko yabikoze neza ariko ntibikureho ko areka gukora nicyo namubwira duhuye akongera byibuze ku rutonde rwawe se aza ku mwanya wa mbere kuri ubu ngubu njyewe nakubwiye ko mfasha ntabwo nkora urutonde nabaye muri Groove Award nakoze ikiganiro hano mu Rwanda nzi gutoranya abantu iyo bagiye kubatoranya performance ye ntabwo ndayireba cyane ntakomeza ibyo akora kandi abikore neza ni ukuvuga ngo
kubandi bahanzi ntago mvuga abantu nakubwiye ko navuga abantu ndashaka kureba kubandi bahanzi abahanzi bandese abandi bahanzi bari mu Rwanda abahe nyina bari mu Rwanda nabo abazi okay aba mundi yowe irinze kuvuga amazina ubishobaye ntagushaka kuvuga amazina ahubwo wambwira ku matsinda none hari itsinda byibuze mu matsinda ari mu Rwanda itsinda rigufasha kurushaho niyo ya mbere hari indirimbo yabo ntago nje ntago nakubwiye ko ntago ndi muri konseri gusa rero umeririmba neza mpamvu irimba neza imaze n'igihe ubundi ujya kureba ibintu n'umuntu wakubwira ngo ngo rero siporo sinyizi kandi kina ubu byisha itsinda hari amatsinda menshi kandi abikora neza agakora n'ibitaramo kandi twese tukabyitabira ariko ntago bikora uko ntekereza ararume niyo njye mfata nk'itsinda rikomeye mu Rwanda mu matsinda y'amakorari ariko impamvu mbivuze gutyo ntago ngiye muri asosiyasiyo ubu tugiye muri ADPR nakubwira ko ari nkunda sinzi mu nyumva tugiye muri ADPR nakubwira ko ari nkunda tugiye muri Methodist nakubwira ngo ariko niye korari ni Hoziana ntago ugikundiriwe na iriba ntago nigeze ndeka kuri kunda kuko ni korari yanjye ariko nkubwiye wambajije mu matsinda uko mbyumva irikomeye ukunda kurusha Hoziana ni igihe ndirimba yitwa tugumane umuntu yumva imyaka yose ririmba gato igiha amaso yanjaza remba mana uzambonekere cyangwa usanze naranana cyangwa nk'abanyiriho umunananana ntago ndandayipese niyo mpamvu nesha agakiza niyo abantu bose bakureka njyewe sinza kuvaho tugumane tugumane mwami haleluya pesa lova de gay wenda hanyuma uretse korari Hoziana ndetse n'iriba ukunda nyine nka korari utigeze ureka gukunda hari indi mu makorari twavuga yuko muri no minsi ahagaze neza amaze igihe ariko wajya kureba imbaraga bafite muri iki gihe ni korari Shalom niki wenda wayivuga ino korari ndakoze cyane Gilbert buriya nago tuvuga abantu kubera ibihe barimo kuko ibihe bishobora guhinduka n'abantu bagahinduka nako rara abantu bakanayivamo ariko twe tureba icyo yamaze so Shalom ni korari ihagaze neza kuri standard njye uko ntekereza ariko nkanjye nkasugira n'ukuntu mbyumva harimo abaririmbyi nka batatu kandi bakomeye mu gihugu ubwabyo bagomba gutanga ibitekerezo kugira ngo korari imere neza harimo Bosco Nshuti harimo Jado Sinza na Josue arabafasha so kandi ni ubuntu by'umuziki barabizi rero ntago hakana ibyo bintu kandi abantu babikora babizi niyo mpamvu nkubwira ngo niyo korari mu bujyanye no kuba yagira standard nziza subihagaze neza Shalom ihagaze neza byanze bikunze urumva ikintu cya mbere nabo baririmbyi twavuga ko bari kuri standard bari ku rwego rukomeye wenda iyo ugiye kureba muri za ndirimbo imimenyekanire yazo kugeza kuri ubu ngubu ubibona mu yihejeje ubundi kumenyekana no gukora ibintu neza biratandukanye ushobora kumenyekana kandi udakora ibintu neza abantu bakagwa hiti bitewe n'uko babishaka icya mbere nakubwiye ko nakoze hano mu itangazamakuru umuntu ashobora kugushimisha ukajya umucuranga cyane ariko ntabwo bikora kuko hari undi ubikora neza nanze bikunze rero urumva ko imwe mu makorari ukunze nayo navuga ngo cyangwa se wakumva ko Shalom ntanubwo ari ukuvuga ngo ndayikunda ahubwo nemera ibyo ikora mu kiganiro twagiranye yakomeje kugenda agaruka yaba ku matsinda ndetse n'abahanzi yari ari kugaruka kuri byinshi yagenda areba mu mboni ye uko abibona uko abona byakagombye ndetse no kuba byarushaho kumera neza hari inama yahaye Israel Mbonyi ndetse yewe hari n'amatsinda yagaragaje ko ayakunze kandi cyane tugiye reka tugushimire cyane murakoze cyane turabakunda yes.